Yesu ashimwe bene data, nishimiye kubasuhuza nicaye kuri kamera za Kwizera Yesu TV. Ndabasuhuje abantu bari mu Rwanda, ndabasuhuje abantu bari mu Burundi, abantu bari muri Uganda, nsuhuje abantu bari muri Afurika y'Epfo, Suwede, Amerika, Canada, ndabasuhuje abantu bari mu Bubiligi, muri Irilande ndabasuhuje. Imana y'amahoro nibishimire. Hanyuma rero amazina ni Nzamwita Gikundiro Josiane, ariko nzwi ku izina rya Evangeliste Josiane. Imana y'amahoro rero nibampera umugisha, mbahaye ikaze kuri izi kamera za Kwizera Yesu TV. Tugiye kuganira n'ubundi ijambo ry'Imana, twongere duhugurane, twongere tugirane inama, twongere twungurane ibitekerezo, dufatane urunana muri uru rugendo, kuko nibyo umwami wacu ashaka. Haleluya, Imana nibaha umugisha. Tugiye gusenga Imana rero, dutangire dusenga kugira ngo tubashe kwinjira mu mwanya wo kumva icyo Imana idushakaho mu buryo bw'ijambo. Mana turagushimiye, haleluya. Data turaguhimbaje, yego papa, izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye imirimo n'imigambi yawe ku buzima bwacu. Tugushimiye uburyo udukunda. Tugushimiye uburyo utajya udutererana mu makuba no mu byago. Tugushimiye uburyo watumenye izina ukadukuruza ineza yawe ukatwiyegereza. Oh, haleluya. Izina ry'Uwiteka nirishyirwe hejuru. Duciye bugufiya kugira ngo amaboko yawe Mana agumye agaragare, kandi kugira ngo icyubahiro cyawe kigumye kiganze, kugira ngo izina ryawe Yesu rigumye ryamamare tutayazebo. Ndagushimiye Kristo, icyubahiro ni icyawe. Duciye bugufi mu mitima, eza ubugingo bwacu kugira ngo tunyuzemo ijambo ryawe twejejwe, kandi utwishimire muri uyu mwanya. Ntabwo ari twebwe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Icyampira ijambo rikaza ryomora imitima y'abantu kandi rikubaka. Erega Mana, icyo dushakaho ni ukugira ngo tuzagere iwawe amahoro. Icyampara iri ijambo karishoreza umwuka wawe wera. Turasabye kugira ngo umwuka wera ashorere iri ijambo arigeze mu mitima y'abaryumva, kugira ngo ribashe guhindura, ryubake kandi senye ibihome Satani yubatse mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo icyubahiro cy'Imana kiganze. Ndagushimiye Mana, kandi Uwiteka komeza wongera umubare w'abakizwa, gabanya umubare w'abarimbuka, kuko Satani arushijeho kurwanya itorero. Komeza utubere umurinzi kandi utubere umwungeri mu izina rya Yesu. Amen, amen. Ndabasuhuje nanone mu izina rya Yesu. Imana nibaha umugisha kubwo gutega amatwi y'ijambo ry'Imana. Abashuti banjye, abashuti b'ijambo ry'Imana, mbifurije amahoro. Mureke rero dusangire ijambo ry'Imana dusanga n'ubundi mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice ni 35, turangiza duhere ku murongo wa 8, ibice 35, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, murongo wa 8, turasoma n'uwa 9. Turangiza twumva iki ijambo ry'Imana rivuga. Tuvuye muri Yesaya, nibwo tujya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. N'ubundi ibice 7 turahera ku murongo wa mbere wa 13, twumve iki ijambo ry'Imana ribivuga. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 35, hanyuma dusoma umurongo waho wa 8 n'uwa 9. Nituva muri icyo gitabo turajya mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe n'umugabo Matayo. Hanyuma ibice byaho ni 7, turahera ku murongo wa 13, twumva icyo umwuka abwira amatorero, twumva icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Imana nibiteho. Dusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ravanga iyo nzira izitwa inzira yo kwera. Abanduye imitima ntibazayicamo, ahubwo izaba iy'ababandi. Abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayiyoba. Haleluya. Nta ntari zahaba, inyamaswa yose y'inkazi ntizayigeramo, ntizayibonekamo, ahubwo abacunguwe nibo bazayinyuramo. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Dusome mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo 7:13, twumve iki ijambo rivuga. Riravuga ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Ariko irembo rifunganye, izina ryawe rihabwa icyubahiro Yesu, ni inzira ijya mu bugingo iraruhije
kandi abayinyuramo ni bakeya. Imana yacu idutabare. Yesu ashimwe. Bene Data, Imana yacu igumye gushyirwa hejuru kubwira ijambo. Imana ishyirwe hejuru kubwo kuduha uyu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Nagira ngo tuganire ku bintu bibiri by'ingenzi kuri iri jambo. Jambo cya mbere tuganiraho, ijambo rya mbere tuganiraho ni ibintu bibiri by'ingenzi bigomba cyangwa se tugomba kuba twujuje, dusabwa kugira ngo iyi nzira itworohere, itubere inzira nyabagendwa aho kutubera inzira iruhije. Ni ibintu bibiri byonyine dusabwa, nagira ngo tuba ari byo tuganiraho, ari byo bita kwera no gukiranuka. Aleluya. Ijambo ry'Imana twasomye, ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ritubwira neza uburyo ngo hazabaho inzira nyabagendwa. Yari amagambo Yesaya yahanuraga ubwo igihe cyari gikomeye, igihe gikomereye Abisirayeli, ubwo yabonaga iminsi igenda yitugatugira ku nzugi z'Abisirayeli, abona ibyago n'amakuba biri kuba byinshi, ariko atangaza ubutumwa bwiza. Aravuga ati, bene Data bakundwa, Imana iramubwira ati hanura, kuko aba barabaha. Uyu mugabo yari umuhanuzi w'Uwiteka. Mwibuke ko Yesaya, Imana itugirire neza, uyu mugabo ngo yamaze ibihe byinshi, kuko mu gice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu n'icya kane, tugeze mu gice cya gatandatu cya Yesaya, niho twabonye ko Yesaya yagiye ahura n'Imana neza. Si uko yahanuraga atarahura n'Imana, ahubwo Yesaya yari afite ibintu byamurwanyaga nawe ku ngoma y'umwami bita Uziya. Ariko igihe kiragera, amaze kubohoka, Uziya amaze gutanga, Yesaya agenda yavuga Imana neza. Haleluya. Avuga Imana neza, kuko Yesaya yari agendeye mu nzira yo kwera no gukiranuka. Nuko Umwuka aramusanga amutegeka guhanura. Arangije aravuga ngo ni ukuri, hari igihe kizagera habeho inzira nyabagendwa, kandi iyo nzira izaba iyo kwera, iyo nzira izaba iyo gukiranuka. Avuga amagambo akomeye, arababwira ngo bene Data bakundwa, iyo nzira nta muntu uzayiyoba, niyo yaba ari umuswa hanyuma y'abandi. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishyirwe hejuru. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nubwo yaba ari umuswa, nubwo yaba ari umuntu utarize, iyi nzira ntago kuyinyuramo kugira ngo iyi nzira itworohere itubere nyabagendwa, ntago bisaba ngo ubufite PhD, ntibisaba ngo ubufite amalisanse, ntibisaba ngo ubufite ubwenge bwinshi bw'abasiyantifike, ahubwo haleluya iravuga ngo iyo nzira, ijambo ry'Imana niko ribivuga, izaba iyo kwera. Oh haleluya. Ngo kandi nubwo uyu mugenzi yaba ari umuswa, nubwo uyu mugenzi yaba atarize na garidiyene, nubwo uyu mugenzi yaba ari impumyi atareba, nubwo uyu mugenzi yaba abana n'ubumuga runaka, o tarasire vole shando, kubera ko afite inzira zo kwera no gukiranuka mu mutima, ntabwo iyi nzira azayiyoba. Imana ishimwe. Nawe ngo ndashaka ko tuganira kuri ibi bintu bibiri mu minota itari myinshi, tuvugana ijambo ry'Imana. Ijambo ryatubwiye ngo iyo nzira izaba nyabagendwa, izaba iyo kwera, kubera ko nta muntu uzayiyoba uzemera kunyura muri iyi nzira. Bibiliya yatubwiye ngo nubwo uwo muntu yaba ari umuswa, ntabwo iyi nzira azayiyoba, kubera ko hari ibintu ubundi ngo bizabiyobora abo bagenzi. Nta kindi ngo kuko iyo nzira izaba ari iyo kwera. Oh haleluya. Bivuga ngo umuntu wejejwe, bivuga ngo umuntu ugenda yitunganya. Hari agakora sinakunze muri iyi minsi abarundi baririmba bavuga ngo abantu ngo bubaha Imana ngo bagenda biyeza, ngo ntago bazi mbese ntago ngo bazi uko bambaye abantu, ngo mbese ngo bahamagawe n'Imana ngo turi imvukira zigorogota. Ni ikirundi giteye ubwoba ariko numvise kifasha. Yavuze ngo turi imvukira zigorogota, ngo ntago dukwiye kwitwara nk'abantu b'iki gihe, ahubwo ngo tugomba kugenda mbese tukagenda nk'abana b'Imana. Abantu b'Imana rero ngo bagenda biyeza, niko uwo muririmbyi yavuze. Kandi ijambo ry'Imana niko ritubwiye, riratubwira ngo iyo nzira nta muntu uzayiyoba, nubwo waba uri umuswa, nubwo waba utarigeze wiga. Mwene Data ndaguhumuriza ko iyo nzira utazigera uyiyoba. Umva uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ijambo ry'Imana riravuze ngo kubera ko iyo nzira izaba iyo kwera. Haleluya. Nababwiye ngo hari ibintu bibiri biranga umuntu cyangwa se bizashoboza uyu muntu kunyura muri iyi nzira. Nubwo twasomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ubwo Yesu yabwiraga
abigishwa akabwira abantu rusange, akababwira ngo munyure mu irembo rifunganye, ngo iyi nzira ifunganye, ngo izaba ari inzira igoye, inzira itanyurwamo n'abantu benshi, ngo hari n'irindi rembo rigari, iryo naryo ngo rizanyurwamo n'ikiriri cy'abantu. Ariko twabonye ko Yesaya hanura yavuze ko ku muntu wera, ku muntu uzaharanira kwezwa, ku muntu uzaharanira kwanga icyaha, ku muntu uzaharanira kwera no gukiranuka, haleluya, iyi nzira izamubera inzira nyabagendwa, itazaba ikimubereye inzira igoye, itazaba ikimubereye inzira iruhanije, nubwo yaba iruhanije, ariko kubera ko wemeye kugendera mu mabwiriza yo kwera no gukiranuka, mwene data, Imana izakurengera. Ngira ngo tuvuge kuri ibi bintu bibiri bitandukanye, inzira cyangwa si irembo rifunganye n'irembo rigari. Ndagira ngo mbabwire ngo irembo rigari, bene data, n'irembo abantu bose bishimira kunyuramo, ntago wababara. Ndagira ngo mbabwire ubusambanyi buraryoha ku bantu babumenyereye, inzoga ziraryoha ku bantu bamenyereye kuzinywa, ibyaha biraryoha, bene data. Ariko reka mbabwire, nta muntu wapfa kubyikuramo. Ariko reka mbabwire itandukaniro, Bibiliya iratubwira ngo iryo rembo nubwo rinyuramo abantu benshi, ngo iherezo ryayo ni ukurimbuka. Ariko ngo iryo rembo rifunganye ridusaba kugira ibyo twiyambura, ridusaba kugira ibyishimo twiyaka, ridusaba kugira ibyo tureka. Umva iherezo ry'iyo nzira, taya mendowa, haleluya, ngo inzira ngo iherezo ryayo ni ubugingo buhoraho. Iryo ni ryo tandukaniro ry'izi nzira ebyiri. Mu by'ukuri ku itangiriro ry'izi nzira biba bigoye, izi nzira ebyiri hari aho bigoraniye mu itandukaniro rya mu itangiriro ryayo, kubera ko inzira ifunganye bigusaba kugira ibintu wanga, bigusaba kugira ibintu wikuraho, bigusaba kugira ibintu reka, bigusaba kugira ibintu usiga ugakurikira Kristo, bigusaba kwiyanga. Hari aho Yesu yabivuze ngo umuntu nashaka kunkorera ngo yikorere umusaraba wankurikire, bishatse kuvuga ngo hari imibabaro ugomba kunyuramo, hari ubuzima ugomba kwihanganira, ugomba kwihanganira inzira ugomba kunyuramo kugira ngo ubashe kugera ku bugingo bw'iteka. Ndagira ngo mbabaze akantu gatoya, shuti zanjye, kugira ngo ugere kuri zahabu, kugira ngo ugere ku mabuye y'agaciro, bigusaba gucukura, bigusaba gukora akazi kanini. Ntago wagenda ngo ubone zahabu yibunza gutyo mu muhanda, ntiwagenda ngo ubone amabuye y'agaciro yibunza, ahubwo bigusaba kuvunika. Uku ni na kubwami bw'Imana bumese. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa, ngo ariko hari igihe ngo nitumara gufata ibi bintu bibiri, kwera no gukiranuka, tukabigenderamo, iyi nzira izatubera inzira nyabagendwa, ibyo twabonaga bitubereye umutwaro bizoroha, kuko tuzaba tugenda twambaye kwera no gukiranuka, tuzaba tugenda mu nzira twiyeza, twanga icyaha n'igisa nacyo, ngo iyi nzira izatworohera. Imana ishyirwe hejuru, haleluya, Imana ishimwe. Iyi nzira yigeze yorohera Lazaro, byari bigoye. Lazaro ngo yabanaga n'umugabo bita Nyamutunzi, Nyamutunzi ngo afite ubukire n'ubundi bwo kujugunya. Ariko Lazaro ngo ari umukene, arwaye ibisebe, arindushyira aho ngaho. Ariko kuko Lazaro iyi nzira yo kwera no gukiranuka yayigenderagamo, kuko Lazaro yari azi ko ku iherezo ry'ubuzima bwe, oh haleluya, azabona ubugingo buhoraho, azambara umubiri ufite ubwiza uruta uwo yari yambaye, azabona ibyo kurya birusha agaciro ibyo kurya byo mu isi. Lazaro ngo ntiyigeze yita ku mubabaro, asante papa yitayasire, ngo iyi nzira yaramworoheye, nubwo yari igoye, nubwo yifuzaga kurya ubuvungukira buvuye ku meza bw'uwo mutware, ariko Lazaro iyi nzira yaramworoheye, ntabwo yigeze yifuza kwiyahura. Ntaho ijambo ry'Imana ritubwira ko yifuje kuba yaba nk'uwo mukire, ahubwo yaravuze ngo kuko nzaho ntumbiriye, kuko nzaho ngomba kugera, ngomba kwihangana nkera nkakira. Lazaro yagombaga kwiba uwo mukire, ariko yari yanze kwiyanduza, aravuga ngo ngomba kwera, ngomba no gukiranuka, nkagendana n'Imana neza. Ibyo ngibyo bihesha agaciro Lazaro amaze kuva muri uyu mubiri. Umubiri upfa, umubiri ubora, umubiri utagira garanti, umubiri utaguteguza ugiye kuguhinduka,
ngamaze kuwuvamo nasa ngagira ubwisa budasanzwe. Haleluya, nagira ngo mbabwire turibukiranya ko turi ku byiza cyangwa se ibigomba kukunyuza muri iyi nzira, inzira Yesu yavuze ko ari irembo rifunganye, inzira Yesu yavuze ko ari inzira ikomereye abantu, ariko ngo byarangiza bikayihindura inzira nyabagendwa kwera no gukiranuka. Yesaya niko yabivuze ngo iyo nzira izahinduka inzira nyabagendwa. Haleluya, ngo kubera ko asante ngo azaba ari inzira yo kwera, inzira yo kwera, inzira ngo ababi ngo abanduye imitima iyo nzira ntago bazayinyuramo, n'abarozi bazanyura muri iyo nzira ngo bibakundire, kubera ko bizabasaba guta uburozi bwabo, n'abagambanyi n'abashura basanyura muri iyo nzira kubera ko bizabasaba kureka ibyo byaha. Ariko haleluya, yo Imana ishimwe, Yesu aravuga ngo kubera ko iyo nzira izaba ari iyo kwera ngo izahinduka inzira nyabagendwa, ngo nta muntu wanduye umutima uzayinyuramo. Nagira ngo mbabwire bene data, dukomeze ibi bintu bibiri by'ingenzi, twambara imbaraga, niturangiza tugundire kwera no gukiranuka, tugende twiyeza, tugende tweswa n'amaraso ya Yesu, tugende twanga icyaha n'igisa nacyo. Kwera no gukiranuka n'ibituranga bizatuma iyi nzira itworohera. Imana ishimwe. Birashoboka mugenzi wanjye, iri rembo ryaba rigufunganiyeho uri mu kibazo cy'ubukene, iri rembo ryaba rigufunganiyeho uri muri kredi yakunaniye kuyishyura, iri rembo ryaba rigufunganiyeho bigusaba kugira ngo ukore ubwesikoro kugira ngo uve muri ibyo bibazo, iri rembo ryaba rigufunganiyeho bigusaba kugira ngo ukore ibyaha runaka kugira ngo urusheho kwikura muri izo ntambara. Ariko ndakubwira ngo koresha izi ntwaro ebyiri. Haleluya, intwaro yo kwera no gukira anuka atala sikalabo, nurangiza ubona imbaraga z'Imana inzira ikubere nyabagendwa, kuko ufite kwera no gukiranuka mu mutima wawe, ibibazo birahunga. Yo, bishobora ko abantu bakubonera muri ubwo butsene, abantu bakubonera muri iyo sura, ariko kwera no gukiranuka bikuranga, amahoro abayusuye umutima wawe kukubuza hujya aho tujya ni kwa data. Umva uko Yesu yabivuze, yaravuze ngo aho njya ndahazi kandi n'abateguriye amaso menshi. Haleluya, ngo iyaba adahari mba mbibabwiye. Aho tujya hari ubutunzi bene data burusha agaciro ubwo mu isi, aho duharanira kujya mu gihugu cyo mu ijuru hari ubwiza budasanzwe, ubwiza tutagereranya, ubwiza tutavugisha ururimi. Ndabingingira kugira ngo izi ntwaro ebyiri tuba arizo dutwara, izi ntwaro ebyiri tuzigendane, kwera no gukiranuka. Nasanze ari ibyangombwa umugenzi yakwitwaza, iyi nzira ntimufunganire, mugenzi yakwitwaza intambara ntizimutere ubwoba. Haleluya, nasanze ari intwaro umugenzi yakwitwaza ntahungabanywe n'ibigeragezo, ahubwo kubera ko kwera no gukiranuka ari byo bimugenga. Ayiwe, iyi nzira akayinezererwamo ngo ikamuhindukira inzira nyabagendwa. Mvuka ijambo ry'Imana ryavuze ngo abanduye imitima ntibazayinyura, ngo ahubwo Imana ishimwe ngo izabiya babandi ni bande? Abo bemeye guca bugufiya, abo bemeye kwezwa, abo bemeye kugendana n'Imana, abo bemeye gushyira hasi ibyaha, abo bemeye kugenda biyeza kugira ngo babone ubugingo bw'iteka. Imana ishimwe kandi Imana ishyirwe hejuru. Tugiye gusengana Imana, wowe unkurikiye, wewe wemeye gusangira nangira ijambo ry'Imana, ndagira ngo wongere wambare imbaraga nk'ibigibanga umwuka wera yampishuriye. Gendana kwera no gukiranuka kugira ngo ubone ukuboko kw'Imana, gendana kwera no gukiranuka kugira ngo irembo rifunganye urinyuremo wemye, gendana kwera no gukiranuka kugira ngo izi ntambara uzirwane uzineshe, gendana kwera no gukiranuka kugira ngo ajye ibyo bibazo urimo bitambuke neza udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ndagushimiye Mana, izina ryawe nirihabwe icyubahiro, nta yindi mana iri ihwanye nawe, ni wowe wera, ni wowe Uwiteka. Nsengeye intore zawe, intama zawe, abantu wahamagaye, yewe Kristo mwene Dawidi, gira icyo ukora ku bw'ubwoko bwawe, ongera umwuka wera kugira ngo ashorere iri jambo rigere ku bantu bawe, kandi tsampa Mana ugahishurira abantu bawe iri jambo birenze uko jye nabivuga, kuko kwera no gukiranuka nibyo bya mbere kurenza ibindi. Izina rya rishimwe rero, girira neza ubwoko bwawe, twese ugumye kudufasha mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.